Karame. Alo. Oui. Mwiriwe. Ko twakubuze sha. Sha wambuze naryamiriye. None. Parido pe. Eh? Parido naryamiriye. Uracyaryamye na n'ubu? Oya, mbyutse mu kanya. Bagushatse mu kazi koko? Nanshatse mu kazi murambura mumbabarire. Nanshatse mu kazi murambura mumbabarire. Ntabwo nzongera. Mumeze mute mwebwe? Mwakagiyemo? Kumwe nande turakarimo ahubwo. N'ubu si? N'ubu. Ayiwe. Nawe twabuze wenyine. Muri hehe se? Turi ku murenge. Ayiwe. Mwihangane. Kumwe nande wowe? Njye nyine nari ndi mu rugo. N'abandi bose? Bose twese turi mu rugo. Naryamiriye sha. Naryamiriye. Wakuyemo esheke? Sheke wanteye yose nayikuyeho. Sheke wanteye yose nayivanyeho. Urangije ngewe yayinsigiye. Mbabarire namwe nzayikuramo. Ntakinkoze. Rwose pe. Wakinkoze. Ndabyemera kandi nzi neza ko nzica amande. Kandi twari twavuganye turabinoza. Urangije urankwepa ubwo se yombwira koko. Ntabwo byankundiye. Ubwo yombwira ko gukambwira uti. Ntabwo byankundiye ni ukuri mumbabarire. Urumva koko? Nakoze amakosa. Urumva akantu bunkoreye? Cye mbabarira nzica amande. Nzica amande ryari? Nzica amande muri iki cyumweru. Uzanshakira umwanya nica amande. Ushaka ukawanga? Ukawanga? Oya ntabwo nzawanga pe, maze kukubabaza kenshi. Ejo? Ejo ku cyumweru? Sha sheri hoya. Sha wambabariye. Ejo. Hoya shu, hoya rwose. Ejo. Ejo nyine tubone umwanya uhagije. Oya sheri kuwa. Nyamara byaje. Nyamara uzi ko byashoboka. Ejo ntibyakuze ntabwo. Ngo. Sibyo. Byashoboka buriya. Kandi banabona umwanya mwiza cyane. Tugafata nk'amasaha nk'igice cy'umunsi kimwe. Byashoboka rwose. Sheri navuga ko ngiye. Ukuri ushobora kuvuga uti nk'ubu se nk'ubu koko hageze nka dosiye tuguhamagarira mu kazi ikomeye kuri rwa gatanu cyangwa ku cyumweru. Ntiwaza ko bijya bibaho? Naza. None se ubwo ngubwo nk'umuyobozi nguhamagaye muri dosiye ikomeye ejo. Kuko ntiwaza. Sheri wambabariye tukazabikora mu minsi y'akazi. Umva sheri. Karame. Rwose umfashije. Umfashije. Wanyumva. Wanyumva kuko ufite ikibazo kiremereye kandi ni wowe uri bugikemure. Ayiwe. Sheri umfashije wanyumva nk'inshuti. Inshuti ndabyumva. Ufashije wanyumva. Dore ikibazo gihari wenda ko wenda nakubwira impamvu ukagira sheri wambabariye ko ejo dufite abashyitsi. Yaba yarangiye. Ukaza nka saa moya za mu gitondo tugahurira nka Nyabugogo. Ibyo tugahurira nka Nyabugogo nkakubwira ndetse gatoya za Kanyinya ahantu. Yego. Tukajyayo saa 2 twaba tuhageze saa 3 saa 4 saa 5 tugataha. Kandi twumva aya masaha 3 twaba se Sheri wambabariye. Sheri wambabariye kuko ikindi gihe cyose. Halo? Halo, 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 karame. Kuko ndi kukubwira ngo ntegeze, kuko ikindi gihe cyose n'ubundi tuzabipana kandi nicyo kintu. Nyamara ubipanze rwose pe, ukabishyira muri gahunda, ukabitegura, ukasaba uruhushya kare kuja ku kazi, byakunda pe ejo. Ejo mfite abashyitsi, ni ukuri mbabarira. Ni ukuri se bazaza bageza tutatandukanye. Reka nkubwire, si unkunda? Wakihangana. Si unkunda? Mbabarire ukamfasha ko bikomeye. Birakomeye. Birakomeye cyane, ni ukuri. Wambabariye ku wa mbere, kuko aribwo nta nanjye naba mfite umutekano. Reba ku wa mbere. Ikigoroba tuzakora iki? Ncumbwira après-midi. Mva ku wa mbere, ntuzi. Mujya ku karere mu gitondo, nanjye nzabyuka nkorera abantu kuko mba mfite benshi après-midi. Ushobora kutazajya ku karere mu gitondo si? Chérie. Karame, ndagukunda, ni ukuri, hangane. Reba nawe iminsi ishize. Ayiwe. Ndebera nawe, ndebera nawe. Nawe ndebera. Yego. Wamfashije ejo, nta stress, nta bindi bintu twirukansa, sibyo? Ariko tubipanze kwa mbere après-midi byakunda, chéri, wambabariye kuko nanjye byaba bimvunye. Kwa mbere après-midi wareka tugapanga neza. Ndashize. Chéri, hangane, nzagushimisha pe. Ndashize, ndashize. Nzagushimisha, tuzisanzurana. Eh? Nzagushimisha cyane. Aha chéri. Karame, chéri wanjye nkunda. Birangoye nshuti, birangoye, birangoye, wumve ko bingoye cyane. Ndabyumva, nanjye kuwa mbere nzakoresha uko nshoboye nguha amasaha nk'ane, nguhobere, nkuryame mu gituza nkunda, sibyo? Amasaha nk'angahe? 4. Nkane? Après-midi yose. Chéri, uzayabona. Après-midi se buriya tuyipanze se twayikora? Uzayabona. Nzayabona chéri, après-midi. Chéri, chéri, nyamara ejo wari umunsi mwiza, uri safe rwose, safe. Utikanga telefone, utikanga. Chéri, wambabariye ko ngukunda, ayiwe, ndanagukumbuye. Wakigomwe, wakigomwe, wakigomwe koko. Ndanagukumbuye we. Wakigomwe, wakigomwe kubera njyewe, wakigomwe. Nabikora, ariko nahita nica gahunda hano mu rugo, kandi umugabo yandeba nabi. Wakigomwe kubera njyewe. Umugabo mwiza, wambabariye kuwa mbere après-midi ko mbikwemereye, kandi ko tutazabura umwanya. Sawa sawa, ariko nyine uzahansanga nyapfuye. Urankunda? Chéri, ntubizi? Eh, ndabizi, nanjye ndagukunda. Sawa. Murakoze, maze ibihe byiza, sibyo? Sawa. Eh, merci.